Imvugo niyo ngiro. Imvugo niyo ngiro. Kivu Belt irahari? Uriya muhanda wa Kivu Belt yakuwa chairman twagemuraga amagi tuvuye inaha tukageza yo mureti kubera umuhanda mubi amabuye udasitaye imodoka ntacyo wagezagayo ariko uyu munsi ni isaha imwe n'igice ukabugeze Rubavu amasaha abiri buri Rusizi ndetse dufite n'abavumbyi nyakuwa chairman dufite abavumbyi b'abaturanyi hakurya baza kuvumba uyu muhanda kuva ku mupaka wa Rubavu kugera ku mupaka wa Rusizi ubu n'ubu tuvugana ndabizi ko bawurimo bagenda bishimira ibyo mwatugejejeho uburyo bagenda babivuga iswari cyane ntabwo ari cyiza ariko uko nabumvise waya mabarabara ya Rwanda ari muzuri sana ni muzuri sana muri FPR kuvumba nta kibazo yuje amahoro ariko yuje uzana ibibazo nabwo tuzamutora yuzanye ibibazo nabwo hari umuti ivuga kufita indege zagera I Kigali chairman afite ukuntu akora umuti nimubizi chairman akora umuti akora umuti indege zananirwa ariko akora umuti akora umuti akora yes akora umuti yes akora umuti hanyuma iby'indege byananirana bakazana ibimeze nk'ibipirizo akazana iki urushinge chairman afite umuti akagira nurushinge aratu byose mwabikoze mwiha amashyi mwese mufite ijana ku ijana muzamure hejuru cyane birangora kuvuga watsinze hagati yaba Rutsiro na Karongi kuko navukiye muri Rutsiro nkurira ahangaha muri Karongi ubwo rero nk'umwarimu ntabwo nabona uko ntanga amanota mwese mwujuje igisigaye turafatanije yes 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 nibyo ubuse waguhaye amata akaguha VUP akaguha mitiweri akaguha amahoteli meza hakukivu hari akayaga kari kudusanga ahangaha mwamwima amajwi dufitanye iki ngaho rero sesa imigo reka dufatanye gutumira nyakuwa chairman na morale nyinshi amadarapo hejuru cyane nyakuwa chairman mubitwemereye mwaramutse abanyakarongi na Rutsiro mwaramutse muraho abarutsiro Karongi n'abangororero bari hano n'abandi habavuye no mu mujyi wa Kigali kandi abo ngabo tuba twagendanye hari ubwo njya mbibagirwa ntabwo nizere ko mwaramutse neza mwese muraho mumeze neza
Abo hakuryariya turi kumwe. Muraho muraho meze neza. Mwakoze kuza mungana mutya. Ngo twongere duhure. Tujye imigambi yo kwiyubaka no kubaka u Rwanda rwacu. Murakoze cyane ndabakunda cyane mwese rwose murakoze. Urwubaka rero nyine agera naho ahera hari ibyo tunasanga tuvuga tugasanga aho ngaho usibye bari abashatse kwiyitirira ikivu ariko ubundi ikivu abanyarwanda bose bagisanze hano sibyo hanyuma n'abantu rero twebwe twese abantu bagira ibintu bavukana bakurana ari ubwenge ari amaboko n'ibindi ibyo byose nibyo kubakiraho Imana yaduhaye tuvuka ubu bwenge turabwongera tukamenya tukabikoresha kubaka ibindi ari kiriya kivu n'ibindi ni imisozi ndetse myiza ihora itatse u Rwanda byose tugomba kubibyaza umusaruro ari ku misozi ubwayo ari no mu misozi hari ibiyirimo ubwo rero duhera aho ngaho tukubaka ibikorwa remezo Minisitiri w'ubuzima yari amaze kutubwira ibikorwa bimaze gukorwa mu bijyanye n'ubuzima tugomba kugira ubuzima bwiza tugomba kugira ubuzima bwiza kugira ngo tubone uko twubakira kuri bya bindi dusanga ubuzima rero mbere yaho banatubwiye n'iby'uburezi uriya musore wari uri hariya ndetse n'inkumi yamubanjirije batubwiye ibyo bamaze kugeraho nk'abo ku giti cyabo niko kwiyubaka rero kwiyubaka nk'abantu buri umwe ku giti cye ndetse bisumbye twese hamwe dufatanije tukubaka u Rwanda sibyo ndetse tukubaka umutekano ibuka bimaze kuba kera ngira ngo byari 1996 ariko naje hano usanga igice kimwe cy'abanyarwanda kiri hano ikindi kiri hakurya y'amazi muri Congo hanyuma mu byo nababwiye icyo gihe
narababwiye ngo abo banyarwanda bari hakurya turashaka ko bataha kandi turashaka ko bataha ku neza kandi koko twarabacyuye baratashye ndetse hataha benshi bake yabashakaga gutera ibibazo abo basigarayo bamwe muri bo wenda baracyariyo cyangwa bagiye ahandi bazaza kandi bazaza ku neza tunabakire tubatuze nk'abanyarwanda bikorera ibyo bashaka gukora hanyuma ikindi kuva ku mutekano ni ukubaka ubuyobozi bw'inzego kandi ubuyobozi bukora neza buyobora neza bugendera ku mahame ya FPR n'ay'u Rwanda rushya na FPR nabo bafatanije kugira ngo tugeze igihugu cyacu kure kuyobora neza no kuvuga ngo umuturage w'u Rwanda ikimugenewe kigomba kumugeraho agomba kukibona ubuyobozi mu buyobozi bwiza ntabwo habamo abayobozi bafata ibigenewe abaturage ngo babigire ibyabo ibyo turabirwanya mukwiye kubirwanya namwe mukuriye kubyanga hanyuma rero ibisigaye cyane cyane muri hano za Karongi na Rutsiro muturiye kiriya kiyaga kirimo byinshi ubu nsigaye numvise ko musigaye mufitemo ngo n'amahoteli agenda hejuru y'amazi nibyo ko ni agashya ntabwo byari bisanzwe hano nimwe mwabizanye ayo mahoteli rero usibye ari ku butaka hatagenda turashaka kuyubakwa akaba menshi kandi akaba meza ntabwo twifuza gukora gusa ntabwo twifuza gukora gusa twifuza no gukora imirimo inoze ibintu byose bikaba byiza hanyuma hari umuhanda
uva hano muri bibice ugenda ukagera za muhanga ukomeza ujya mu mugi ntabwo nishimye cyane kuko ikibazo numvise gihari cyari kwe kuba cyarakemutse kera ariko ndabasezeranya ko kigiye gukemuka byanze bikunze aho tuvugira ha abombwira barumva kugira ngo ibyiza bitatse utu turere ndetse byubakira ku kiyaga abantu bashobore kubigana ku buryo bworoshye cyangwa se umusaruro uturuka hano ushobore kugera ku isoko y'ahandi mu gihugu cyangwa mu mujyi w'u Rwanda mukuru byoroshye ndetse muvanemo ifaranga nibyo nibyo bijyana n'umutekano umutekano ndawizeye kandi ndabizeye kuri wo rero turashaka ko ari abakerarugendo ari abandi bikorera bacuruza biba urujya n'uruza hagati y'utu turere nahandi imihanda imihanda bayivuze amashanyarazi bayavuze ari inyubako zindi ari z'amashuri ari izaho bavurira birahari twavuga ko ari byiza ariko turashaka ibirenze turashaka kubyongera turashaka kubyongera ubu iri tariki ya 15 y'ukwezi gutaha yarango dutangirejo no guhitamo gukomeza urugendo urwo rugendo tuhozemo tumazemo iminsi ariko noneho tukagira umuvuduko wiyongeye umuvuduko wiyongereye wa byinshi ariko mujye mwongeraho kandi byiza tujye dukora ibintu neza kandi bigera kuri buri wese buri wese bigerwamo uruhare na buri wese ariko kandi icyangombwa kurusha bikagera kuri buri wese rero ndabashimiye cyane nsanzwe mbashimira ibyiza bimaze gukorwa
Ndifuza ko dukora byinshi kandi ndabyizeye kuko mbizeye. Abinyuma hariya turacyari kumwe. Mwakoze cyane mwese. Ari nabandi hirya hariya tutabonanye muraho. Nabandi kuri ruriya ruhande mumeze neza. Murakoze cyane reka namwe murakoze. Reka rero ahubwo nzashaka umwanya nongere ngaruke. Hanyuma koko nihabamo no gutarama nyine, urumva ko natwe tutabyanze. Mwakoze cyane, musigarane amahoro y'Imana.